Mexicali's number one hit music station. Turn it up right now. Showtime. 102.3 Kiss FM. Urikumva Kiss FM ijana na kabiri nibice bitatu Kigali's number one hit music station ni Cyuzuzo ndetse na Keza. Hanyuma ke hari ikintu njya mbona ukabona nk'umugabo amaze imyaka runaka ashyingiwe ubu ngubu kubera social media ntago bicyoroshye ariko urabizi ko hari nk'abatipe bazaga mu Rwanda akasaba umukobwa agakora ubukwe umukobwa akaguma mu Rwanda ngo tipe ari kumushakira ibyangombwa ya ngo ni kubera ko ngo yakoze mariage ari hano ngo ubundi ngo agiye hanze gushaka ibyangombwa kandi no hanze nawe yarasize umuryango reka da umugore abana bari muri primaire birakaze ikindi kintu sigeye mbona kibaho nyine umukobwa akamenya ko en fait yari deuxième bureau bibaye nukubona umutipe nk'uyu mugoroba yarari kumwe n'umukobwa ubundi ukajya kubona ukabona ni ejo za dote wenda ziba nka saa 5 cyangwa ni mugoroba akajya kubona akabona amafoto y'umutipe yakoze civile yakoze dote sasa rero kuba ibyo bintu biba ukahita ubona ko en fait icyo gihe cyose mwari mumaranye none ukabona ubuhamya ngo sha abantu bari bamaze imyaka bakundana ugasanga iyo myaka irangana niyanyu irangana niyanyu kandi ugasanga hari inshuti zawe zari zizi ko ukundana n'uwo musore cyangwa urundi muri iki gihe muri Kigali umuntu ntago yakundana ngo abihishe niba mujya muri restaurant Kigali n'intwa y'abantu barabona niba mujya gusangira kumanywa ryari muvuye ukazi byose still abantu barabona muri Kigali baba batana baza ariko baravuga bati abantu nitubaza ariko still tuziko bakundana ugasanga uko abantu bari baziko mukundana kurundi ruhande afite n'undi bakundana mu buryo bumwe n'ubwabo hanyuma aha rero twashatse kuganira hari ukuntu hari gugutendeka ariko none hari ni yusanga uko mwatangiye mukundana cyagiye mwatangiye mukundana en fait hari nundi batangiye gukundana imyaka mumaranye irangya kungana niyo wa mukobwa ibyo mukora ni bimwe ni anniversaire ari gukoreshereza na uko imukoreshereza kandi nabikorera wa wundi ahubwo ndi kwibaza mise nibaza kuri Saint Valentin araba mwe hose arabura oya harabohereza indabo kubakobwa bombi kandi bose bitamazina mwe kugira ngo atayitiranye ayoga nani yashyira izina gatandika Happy Valentine's Day bubu nyine nutwo twatuzina nyine kugira ngo hanyuma se nakwaka ngo tujye kuri dine ni wabe gifite akazi kenshi wahita kuvuga ati shashiri nimugoroba mfite akazi reka tujye kuri lunch umwe kamushyira kuri lunch ndakamushyira nimugoroba tumenye position yawe spending ariko ahangaha turashaka kwibaza ngewe nashatse kubyibazaho nawe nyine uhita wumva ni ibintu biryoshye cyane ese hari reactions zitandukanye abantu bagira umenye ko ari umukope wawe ariko akundana n'undi mukobwa ese uri wa wundi iyo ibintu nk'ibyo bikwituyeho uhita uzinga utwawe ukagenda hani kintu uvuze like ukamukaraba we akazamenya ibyabaye cyangwa uri wa wundi ushobora kuyiturakara ukagira amahane ukababwana vya makuru ndavuga ati gute se gutumbeshye ibi bihe byose gute nyine ntubyakira ukagira no kurwana na wa mukobwa ahubwo ya urinde muri aba ngaba so ngira rero wowe hagati y'izi reaction ebyiri cyangwa wasanga ufite ni yawe wowe uri wa wundi uhita wigendera nta n'icyo uvuze ku buryo kuko biba byakurenze cyangwa uri wa wundi uhita uvuga uti oya turabanza twicare unsobanurire uburyo usuzugura ku rwego rwaho ukundana n'undi mukobwa gutya iyi myaka yose bon njyewe rero ikintu cyose ngiye burya nkunda kuganira nshobora kubimenya bikambabaza nkabanza nkicara nkashyira nyine tempa hasi nyine uburakari kubabara like ugatuza nyine cooling down ubundi nkamuhamagara okay namekin gashobora ko mugenda bimenya atamenya ko mbizi ubundi nkamuhamagara mugiye ntaramera neza nyine nkaba tuvuga bite amakuru ni meza biki n'ibiki n'ibiki nyuma rero nkazafata umwanya nkamuhamagara nkamubwira ati nkeneye ko tuganira mfite na proof zose nkamubwira kubera iki wambeshye nkamubaza ntabwo nkeneye kumbwira ngo ni gikunda kumurusha sibyo nshaka kuko ndabibona deja ko wadutendetse turi babiri ibyo uriya mukobwa simbizi niba wazabisiporta niba ari ukunda kundusha simbizi nkakubaza impamvu wambeshye why kuki wa wastinze my time kuki wadufashe turi babiri ntabwo ari wabrije nkamubwira ntabwo ari wabrije kunkundage why nkabanza nkamenya impamvu ashobora kumbeshya rero ndamubwira okay fine uracyambeshya ikindi uramukunda uriya mukobwa fine kumva ko fine ndamukunda cyangwa simukunda cyangwa ni wowe nkunda ni wowe nshaka iki ni ikintu mbwa okay may god bless you umva ariko mu kugenda kwanjye mana yanjye uzi si ikibazo mfite hari ukuntu wikalma ugatuza muri wowe ugashyira umutima hamwe ibyo byose nyine uri kuvuga noneho
umuntu akaza azi ko kukubera ko amazi yo myaka yose abasha kukubeshya no kuguhisha ibintu nk'ibyo ngibyo bigakunda akumva ari bushobore kongera nabyita nko kukuragira you know noneho yatangira kuvuga hanje ya mahoro yose nari nihaye n'umutuzo n'ibiki watangira kumbeshya umva ashobora kukwasurushye nyine ibyo ngibyo nabivuze nago nashatse ku mentioninga side effects zishobora kuba ukomeje kungira ikigore nabivuze mu buryo gye naba nakwa approachinze nuko beza kumbeshya do it at your own risk. Oh okay. That's it. Ndabyemeye kuko ushobora kwiha amahoro yose ashoboka. Ubundi umuntu yatangira kukubeshya ukavuga ati ko ubona ndumwe n'ubona ndi igicucu. Binuka mu harwana nawe ubu. Hari namagambo. Ntashobora no gukoresha kuko deja kukubaza ngo ubona ndumwe n'ubona ndi igicucu kugira ngo uje kumbeshya bigeza wambonyemo kimwe muri ibyo. Ntagari nko nange nongera kubikwibutsa. Nima cyaya gusomye mu. Deja wamaze kubona ko ndi stupid ushobora kubinkora gutyo. Ariko mu magambo navuze tuganira nako navuze ngo twaganire urumva warambaje ni nakubwira ya magambo nakubwiye nabi nyine ngo n'amahana yandi ya magambo atuje ujyone ukuntu inkyuro ziryana amagambo yenda ya yandi imana yonyine nibuziko it was worth kumbabaza ukansimba ukankundana nuri imana izakubakira mukundana nibuziko nabyo wambabaje ukantesha umwanya Imana yonyine izagushakira igihano. Nkicara nkafata popcorn zanjye na ju. Njya nkureba ngo. Wamaze no gutekereza ibyo uzarya. Njya nkureba ngo. Kandi abantu nkabo ukuntu ari stupid. Hari story nziza y'umushuti wanjye byabaye. Abantu bibere muri trip ni sanzwe. No, ikibabaje igisekeje bameka ngashuka ko niba agiye gupropose cyangwa agiye kuri ubukwe. Umushuti gimo mfutanye utuntu tutubaze. Kuburyo nibukomeza umuhamagara byumvikana impamvu atari kukwitaba ugasanga udufoto pya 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 ubundi uzi ko umuhungu muzima nta nisona agira aza akagusobanurira uburyo ari wowe akunda idiot uzi ikintu kinsetse se ngo nibwo nabikoze ngo umuntu wese uzi yuko mukundana akohereza ifoto avuga ati byarangiye ryari ibise byagenze gute uyu ntago ari umukopi wawe afite impanga you know undi mukabaga nawe waranguha amaze ngo ya none se abazi byabaye Urajyari kumva cyuzuzo na Keza hano kuri Kisa Fam turi muri Girls Talk twakubajije tuti uramutse umenye ko umukunzi wawe mwari mumaranye imyaka wenda tuvuga itatu mukundana ugasanga harundi nawe bamaranye ya myaka itatu uri mubwira ibyo mubanyemo nibyo nawe mubanyemo niba ari kuri date nawe mbese koko ndu muri relationship bameze ara alterna mwese arabashakira umwanya mwese arabahaza mu yandi magambo Aba umwanya mwese ungana kandi mwishimire. Mwese ni buffet yo muri restaurant. Wamenya ibi? Anyway. Idoje yari waza. Ngira wowe wundi. Like literally umenye ko umukope wawe. Afite undi mukobwa nawe bamaranye imyaka yindi itatu nkiye mumaranye. Bafite undi mukobwa nawe bakunda nabajyana mu matrip nkuko nawe mujyana. Like literally mumeze gutya mwese. Nagaruva ngo wowe ngo ukorera ibikurusha. Mwese umeze gutya. Ikibazo cyanje rero. Okay. I have a situation yamba yo gutya ariko yo ntago yari imyaka itatu. Gusa naye se mbona ko muri cyagihe cyose bitari nyine najyaga mbona tutabonana yica gahunda nari mfite details zose kuburyo nyine nabonaga itariki nkahita nibuka ko ari wa munsi yambwiraga ngo be I'm sorry ntago bigikunze ko tubonana nyine uhita ubona ibintu byinshi bitangiye kwisobanura icyo giye warabifata gukundi ikibazo cyanjye rero nuko I'm very emotional uhiturira oya kurira tubyihorere nshobora kugenda nkajya mu rugo nkarira nkiciraguraho ngenyine nyine mu cyumba you know cyangwa nkaba naguhamagara cyangwa nkahamagara umukopine wanjye nkamubwira ibibazo mfite nyine you know nkabisohora hanze ariko ikibazo rero iyo unje imbere kubera ukuntu mita ntangira gutekereza bya bintu byose wankoreye mita nibaza se wanzaniraga iki muri iyi relationship kubera iki wambwiraga ngo uramunda neza mita ntangira nyine kwibaza ibyo bintu byose kubera iki ukundana nanjye niba udashobora guhitamo you know ni reka umwanzuro of course mbivamo kubera ko kuri ngiye umuntu unanirwa guhitamo bishatse gusobanura ko nta numwe akunda muri twebwe uwo mukobwa wundi wenda azashaka igihe azamenyera ibye hagati ye n'umusore ariko kuri ngiyewe igisubizo mba nakibonye kubera ko kuri ngiye wahisemo ntago ugomba kujarajara hagati y'umukobwa umwe n'undi ariko ndabizi neza ko nibeshye nka kujya imbere tukavuga zambaraga zose nashakaga kwishyiramo you know ya calmness no kwihagararaho nibiki ushobora kuvuga nakwibuka nabona uvuga ni wowe n'ukuntu ndi ngatangira ngarira kandi nagomba
nshaka nyine ko you know nshobora nko kutashwana ngo ndwane ariko watangira kumenya ngo mvuge n'ikunyewe kubira icyo nyine nkatangira kuraka utangiye kuzana marira sahubwa oya nicyo nanga rero nicyo nanga kuri nge rero akenshi I just walk away nka kwihorera nka guhungira kure wowe washaka kumenya why I left ukambaza and then nkaguhereza fact nkakubwira mama horo yanjye kuri nge nize ko nta closure nkeneye yo kumenya why you did this you have your reasons yatumye unce nyuma ukancanga nundi mukobwa cyangwa nabandi bakobwa ngewe rero igisubizo cyanjye mana kiboye ntunkunda habe na gatoya ndakureka nkigendera nta mwanya ngufitiye habe namukeneye hari igihe ubukeneye kubyumva mu ashari igihe ubukunda umuntu akavuga ati basi abinyibwirire like ubi biramfasha kumenya ko atari out of experience nashatse closure kenji noneho umuntu akakubwira ibintu bikakuvanga mu mutwe nta na réponse ubona ifatika nta gisubizo ubona gifatika gituma uvuga uti okay ndi kumva impamvu yagize ibi aho guko arushaho kukubwira ni naho urushaho kumva se ubwo bwanje bwayaze cyangwa uri kumbwira ibintu bidafite gahunda ntabwo umenya ko bwayaza rwa bwarayaza ukahitumo areze ntabwo nyana ko n'abantu babara ukusanga ari nk'umuntu nkuko nguko ngo yashakanye n'undi akubwira ati shano kuri ntabwo ntabwo mukunda nabigiye mu kugira ngo ntabwo nabishakaga nge nashaka position y'akazi cyangwa iki ariko nge ni wowe nkunda ibyo rero nibyo nirinda ibyo nibyo nanga guha umwanya kubera ko byambayeho gushaka impamvu no gushaka kumuhimba no kumuha umwanya wo kumpa impamvu idasobanutse ubu rero ndigendera wambaza nkakubwira impamvu nagiye kane nkakubwira nti bye kuko nibumbajije ngo nongo kuki utambabore nkakubaza none se mwarakundanaga warantendekaga yes that's the only answer I need unless umbwiye ngo bari kumbeshyera ntago ari byo ubundi kindi gisubizo cyose uhama cya yes ibindi byose wambwira nyuma nta kintu bimbwiye bagenye babaze kubivuga nkaho byakoye okay njye nakwica ntago nagwa nago itangusiga mbere umva ntago nizi by'amategeko please muzatume njye kudefanda cyangwa nakoranda mu fite wa defanda in case okay nzakugemurira bus ariko urabona ko iki kiganiro cyaba kibishye udahari so please don't ja usko ibintu byakuviramo guhohotera undi ari seri yitwa ngo why women kill nifurije abantu bose kuyireba na episode 8 but nyine igendira konta sinzi mpamvu nyivuze igendira konta mu ma epoke muri 54 muri 80 no muri 2019 noneho ni inzu yabayemo amakuple atatandukanye muri izo nzu harimo umuntu buriye wabaga yapfiriyemo either the husband cyangwa undi muntu wa gatatu waje muri urwo rugo ubwo rero isobanura impamvu abo bagore nyine bishabagabo babo